Mbanje kugusuza kandi nkwifuriza amahoro y'Imana ndetse n'imigisha y'Imana aho uri hose nkubwira ngo haha uronke. Ndasuza inshuti zacanga kuri Boston TV abantu muherereye mu ntara y'Amajyaruguru, amajyepfurengera z'umujyi wa Kigali, diaspora muri Amerika, Asia, Oceania, Uburayi ndetse n'ibihugu byinshi byo muri Asia. By'umwihariko ndasuza abantu muri Maroc, Mozambique ndetse na Central Africa abantu bigenzaga kuri Boston TV. Nje nitwa Nixi Hambagan y'amazina yanjye ababyeyi banyise babwira ngo uyu munsi bizo ni utamu kabisa. Iyo nsetse cyangwa se mvuga meze fresh uravuga uti umusaza n'amakuru agiye kuduha ameza te cyangwa se ni ibihe birori agiye kuduha ngaha muri show bizi nyarwanda. Murakizi ni igitaramo cyitwa Rebirth Party Rwanda, igitaramo kizaba ari cy'umuhanzi The Ben. Icyo gitaramo kikaba kizaba tariki ya gatatu kamarya ku kwezi kwa gatatu bakwita Kanama Kamena ni Kanama hari mu kwezi kwa munani tariki 6/2022 nibwo umuhanzi Mugisha Benjamin aka Ben aza kuri gitaramo ngamu gihugu cy'u Rwanda kuri Canal Olympia. Hari abahanzi rero bamaze kumenyekana bazifitanya nawe muri icyo gitaramo, wambaza ngo ni bande. Hari uwa mbere bamwita Bwiza wamenyekanye mu ndirimbo nka Ready, indirimbo nziza cyane ikunzwe ahangaha, yaje no gusubiramo ari kumwe n'umuhanzi John Brake, indirimbo abantu bishimiye bakavuga ati Bwiza kabisa umukobwa ari kubikora cyane kuva muri Kikazi Music. Undi muntu wamenyekanye bamwita Kenisol nawe kabisa yamenyekanye umusore umeze neza cyane muri iyi minsi, dore ko ajya gusubiramo indirimbo yitwa Jori ari kumwe n'umuhanzi Peruzi kuva mu gihugu cya Nigeria hariya i Lagos. Undi muhanzi bamwita Bushido Bush umusore nawe umeze neza cyane kabisa kuva kera kuva yaza kuva 2018 kabisa n'umusore uhora ari hejuru cyane. Undi muntu umaze kumenyekana uzitabira iki gitaramo DJ wita DJ Toxic naza ameze neza cyane kabisa muri iki gitaramo, ibintu ari fresh cyane agenda avanga imiziki. Abandi ba DJ n'abakobwa bamaze kumenyera nawe bamwita DJ Sam ndetse na DJ Higa Shalon, aba DJ kabisa bari kuzamuka bameze fresh bakubitira kandi mu bita ISIE, ibintu bikaza bimeze fresh ari utamu mama nararaye. Ni ibintu kabisa bigiye bitandukanye abantu bivuga bati noneho Mugisha Benjamin azakora iki, dore ko Mugisha Benjamin niwe muntu wuzuza arena wenyine beka arena, dore ko bwaheruka icyitwa Kigali arena nabwo ya yujuje kabisa ibintu bikaza kugenda fresh, ibintu byari munange ibintu ari dembuzi. Kintu kimwe abasha kumenya nuko ubu ngubu babakobwa bita Kataria and Kendo bakoranye indirimbo yitwa Nyashi n'umuhanzi Afrique, barimo barategura indirimbo ikomeye cyane, indirimbo iryoshye. Nawo muhanzi uvuga ngo ushaka kabizu dance akanyenga mvumvumvu, ntawundi bamwita Okama nawe kabisa ibintu bimeze fresh, ndetse na Arton indirimbo izayo imeze fresh cyane ya Kataria and Kendo na Arton n'undi muhanzi bita Okama. Ikindi wabasha kumenya ubu ngubu ni uko ibintu bikomeje kugenda bicanganya abantu, naho mu ndirimbo ya Gisupusupu irimo umugabo ukomeye cyane umaze kwandika izina muri iyi minsi muri sinema nyarwanda bita Mitsutsu, indirimbo iryoshye cyane kabisa Gisupusupu yarayiharnye, arayihereza, arayiniga, arayicecengeza, arayikubita, arayivimvira. Ewana abantu bose baravuga bati ibintu ni fresh cyane kabisa, dore ko n'umusaza Arisu yavuze ati dukomeze dushyigikire umusaza Nsengiyumva Francois, iyi ndirimbo nshya Nsengiyumva iryoshye cyane kabisa iri mu munyenga imeze neza cyane. Arangije aravuga ati courage cyane Nsengiyumva Francois na timu yagufashije yose ariyo Life of the Boss ale mukurarinda JP Production ndetse na Faizo Pro tutibagiwe Mitsutsu Comediane. Ikindi waza kumenya kabisa kiryoshye cyane kimeze neza cyane ni uko ubu ngubu wa mu DJ mumaze kumenya yitwa DJ Dizzo on the Mix, wa wundi waje kurangiriza iminsi ye mu gihugu cy'u Rwanda, dore ko bivuga ko yari asigaje iminsi 90 kugira ngo yitahire iwabo wa twese, ariko abaganga bamubwiye ejo yaje guhura n'umukobwa wanyu maze kumenya bamwita DJ Higa Shalon. Ibintu byari fresh cyane kabisa, bavuga bati ibintu bimeze bite, ibintu ni utama ahangaha, yihera agafoto bari fotozanya ibintu biza kugenda fresh cyane. Ikindi wabasha kumenya ubu ngubu ni uko muri football umuhanzi mbabarire gatoya ibintu bya show biza binjabutse, umukinnyi Dembélé yamaze kongera amasezerano mu ikipe ya FC Barcelone azamugeza muri 2024 n'amasezerano
y'imyaka ibiri kabisa azamugeza 2024 ari mu ikipe ya FC Barcelona yo mu gihugu cya Espagne hariya i Catalonia. Ikindi kintu wabasha kumenya ubu ngubu nuko ikipe ya Rayon Sport FC gikundiro ikipe y'abafana yamaze gutandukana n'abakinnyi batandatu bose. Ha kizigenza wa mbere watunguye abantu ni Nizigimana Karim Mackenzie, umukinnyi wari umeze neza witwaye neza mu mwaka ushize w'imikino, ariko akaba yaje gutandukana n'ikipe ya Rayon Sport. Hari Kwizera Olivier Gardier wa Rayon Sport nawe kabisa baje gutandukana. Undi muntu wamenya ni Sekamana Maxime nawe yaje gutandukana n'ikipe ya Rayon Sport. Undi muntu wamenya nawe ni Bukuru Christophe nawe yaje gutandukana n'ikipe ya Rayon Sport. Undi muntu ni Ishimwe Kevin nawe yamaze kwigendera aho yamaze gutandukana n'ikipe y'ikigugu ya Rayon Sport cyangwa se gikundiro. Ibyo ni ibintu kabisa nagenda nkubwira, ibintu bimeze neza cyane, ibintu bikomeye. Ikindi kintu wabasha kwitega ubu ngubu nuko ubu ngubu umuhanzi ukomeye cyane wo muri Amerika ufite inkomoko mu gihugu cya Nigeria bamwita Rotimi yakomeje kugaragaza amafoto aryoheye cyane n'urukundo n'umugore we. Muramuzi mwese bamwita Vanessa Mudeyi cyangwa se Vanessa Mudeyi kabisa. Ibintu bigenda bimeze fresh cyane, ari fresh. Ikindi kandi nkaza kumenya uko umuhanzi wo mu gihugu cya Amerika bamwita Da Baby uretse gukora indirimbo na Davido indirimbo byose cyane, yerekanye ubwoko bw'imodoka nziza cyane yaguze ya Mercedes Benz Car ndetse na Louis Vuitton Bags. Ni imodoka nziza cyane yaguze ebyiri, yaje kuzerekana azereka abafana bababwira ati mwirebere ibyo nakoze bimeze fresh cyane. Ikintu kimwaza kumenya ni uko umuhanzi Ado Music cyangwa se Ben Adolphe yandirimbo yitwa Rimwe yaje kwisohora, indirimbo yakozwe na Element kuva muri Country Record, indirimbo iryoshye cyane imeze fresh. Ikindi mwaza kumenya ni uko umuhanzi Wizkid nawe ushaka wajya ku rubuga rwe rwa Instagram yagaragaje ifoto yari kumwe n'umwana we mwiza kabisa w'umukobwa, baryohewe bari Miami ku beach ku musenyi. Ibintu ari fresh cyane, ibintu biryoshye bimeze neza, ari umunyenga. Nkomeza kwibutsa izina ryanjye nitwa Nixi Hamaga, ugende uryoherwa nabyo, ibintu ari umunyenga. Abakobwa rero nagende nkubwira ba Kataria and Kendo, ayibana mana we, ayiwe data we, ayiwe data, ayiwe. Jya ku rubuga rwabo rwa Kataria and Kendo cyangwa se rwa Bianca, bro Bianca, mbobro Bianca, urebe video bari kubyina nyashi mana wa, ayiwe data, ayiwe. Ariko mbabwize ukuri umuntu udafite umukunzi yaratsinzwe, ayiwe, ayiwe. Nuko nyine, mbavugishijwe rukuntu n'ibintu habona ubwiza bwabyo, ukumva uravugishijwe, ukumva ibintu birakurenze cyangwa se biragucanze. Ibintu ari fresh kabisa, ibintu ari munange. Nakomeza kukubwira ngo komeza ubugerwe na gahunda zacu kuri Boston TV. Nge nitwa Nixi Hamaga, Imana ikomeze kugumugisha kandi ikurinde, iguhe kugwiza amafaranga ndetse no guhaha ukaronka mu byo ukora byose. Still mbanje kugusuza kandi nkwifuriza amahoro y'Imana ndetse n'imigisha y'Imana aho uri hose, nkubwira ngo haha uronke. Ndasuza inshuti zacanga kuri Boston TV, abantu muherereye mu ntara y'Amajyaruguru, Amajyepfo, Irengerazuba, Umujyi wa Kigali, Diaspora muri Amerika, Asia, Oceania, Uburayi ndetse n'ibihugu byinshi byo muri Asia. By'umwihariko ndasuza abantu muri Maroc, Mozambique ndetse na Centrafrique.